Yesereka anongere mbasuhuze rero nizere ko mumeze neza nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza mwese mwahisemo neza mugetamo kudukurikirana umunsi ku munsi reka mbasuhuze ariko nanone mbibutsa ko ni utarakora subscribe nyabone kandi ryo kose rya mbere wakoze kubera ko uyo byinshi zajya bigushika nawe utazi uko bigenza yitwa Smart One TV niho turi aka kanya tuje mu makuru atandukanye ajyanye n'imikino tuje kugira ngo tuganire byinshi bitandukanye birumvikana byezwe muri aya masaha ariko turaza kwibanda kuki ni ku ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya APR Football Club no mukino ukomeye cyane ugomba kubahuza ku munsi wo ku cyumweru mukino uzaba utoroshye benshi batangiye kunuganuga ati ese ninde uzatsinda uyu mukino cyangwa se aninde uzatwara amanota 3 nahoze nkurikira imbuga nkoranyambaga zitandukanye nahoze mbona abantu benshi basaze basizwe bavuga bati this is the game, this is the babyita ngo cyaryara ati nico twakwita dabi ikomeye cyane kandi koko ni byano mu Rwanda ni umwe mukino ukurikirwa n'abatari bake rero hirya ano hino mu bice bitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda bwo rero abafana b'ikipe APR abafana b'ikipe ya Rayon Sport bose bavuze bati Barahonda gato kigukanda ati ibyanga byakunda amanota 3 na yacu ese nde uzayatwara ese nde uzegukana aya manota 3 ku munsi wo ku cyumweru no gutegereza ariko amakuru mfite nuko uwitwa RTR Ruvumbo nziga ari gukora imyitozo yihariye hariya muri equipe ya Rayon Sport kugira ngo azabashe gukora ibishoboka byose ahereze equipe ya Rayon Sport amanota 3 benshi bakomeje kuvuga bati ese kuki Ruvumbo ari gukora imyitozo yihariye wenyine nanjye nagerageje kubikurikirana neza nerekeza mu nzofu hanyuma uwitwa hari ingingo Francis Christian umva ibyo no uyu mutoza wungeje Preto umva ibyo dutangarije mu byukuri turiteganya ko twa aza akinisha abakinnyi bafite ubunararibonye bamaze kumenyera bwo rero icyo twiteze nuko tuzatsinda ariko bizadusaba gukora cyane kubera ko ikipe ya APR imaze igihe ibikora neza ariko ubu ngubu none twiteguye kuyitsinda Yese ngubone no numwe mubaba muri equipe ya Rayon Sport atubwira ati twiteguye kwitsinda twiteguye gukora ibishoboka byose hanyuma tukazagenda twesura kuri equipe APR Football Club abafana bo basaze basizuye ati byanga byakunda amanota 3 nacu nkuko tumaze iminsi tubikora ati Rayon Sport yabaye umugore wacu ubwo rero no gutegereza tukaza kureba ese ninde uri kwigiza nkana muri rusange komeye cyane kandi koko ni byano mu Rwanda ni umwe mukino ukurikirwa n'abatari bake rero hirya ano hino mu bice bitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda bwo rero abafana b'ikipe APR abafana b'ikipe ya Rayon Sport bose bavuze bati Barahonda gato kigukanda ati ibyanga byakunda amanota 3 na yacu ese nde uzayatwara ese nde uzegukana aya manota 3 ku munsi wo ku cyumweru no gutegereza ariko amakuru mfite nuko uwitwa RTR Ruvumbo nziga ari gukora imyitozo yihariye hariya muri equipe ya Rayon Sport kugira ngo azabashe gukora ibishoboka byose ahereze equipe ya Rayon Sport amanota 3 benshi bakomeje kuvuga bati ese kuki Ruvumbo ari gukora imyitozo yihariye wenyine nanjye nagerageje kubikurikirana neza nerekeza mu nzofu hanyuma uwitwa hari ingingo Francis Christian umva ibyo no uyu mutoza wungeje Preto umva ibyo dutangarije mu byukuri turiteganya ko twa aza akinisha abakinnyi bafite ubunararibonye bamaze kumenyera bwo rero icyo twiteze nuko tuzatsinda ariko bizadusaba gukora cyane kubera ko ikipe ya APR imaze igihe ibikora neza ariko ubu ngubu none twiteguye kuyitsinda Yese ngubone no numwe mubaba muri equipe ya Rayon Sport atubwira ati twiteguye kwitsinda twiteguye gukora ibishoboka byose hanyuma tukazagenda twesura kuri equipe APR Football Club abafana bo basaze basizuye ati byanga byakunda amanota 3 nacu nkuko tumaze iminsi tubikora ati Rayon Sport yabaye umugore wacu ubwo rero no gutegereza tukaza kureba ese ninde uri kwigiza nkana muri rusange Wejo ku isaha ayisa 9:30 nibwo hasohotse inkuru ivuga ko uwitwa
Youssef Loheb Mohamed uyu nguyu yamaze ko uba yavugana n'ubuyobozi bwa equipe ya Rayon Sport currently bakaba bamaze kuba abafata imyanzuro kubijyanye nuko yagaruka muri equipe ya Rayon Sport ngira byibuka neza mu mwaka 2020 Youssef Loheb yarani muri equipe ya Rayon Sport aza gutandukana n'iyi equipe mu buryo budashimishije ariko ari umukinnyi wishimiwe n'abafana ahubwo we ngo ashobora kuba atarishimiye equipe yararimo cyangwa se atishimiye uko yarafashwe Youssef Loheb n'umunyamahoke warusanzwe akinira equipe ya Hajaha do Casablanca y'abakiri bato uyu nguyu rero yamaze kuba yakumvikana na equipe ya Rayon Sport bidasubirwaho ako agomba kugaruka akaza kuyisinyira ati bimeze bitere ni amakuru yatangajwe binyuze ku kinyamakuru Sport TV cyahariya muri leta y'Abarabu cyangwa se hariya mu gihugu cy'Abarabu cya Maroc kivuga ko umunyamaroc Youssef Loheb ati Youssef a Moroccan Youssef Loheb is returning to Rayon Sport in Rwanda. He is going to sign a contract of 2 years that can be increased anytime. And he is going to resign from the Moroccan team. Laja Casablanca nicyo ngize cyinshi cyane banitse ariko ugenekereje mu kinyarwanda baravuze bati umunyamaroc Youssef Loheb nyuma y'igihe gito agiye gusubira muri equipe yahozemo yo mu Rwanda yitwa Rayon Sports agiye gusinya imyaka 2 ishobora kongerwa ariko gataho arabanza akore iseswa ry'amasezerano muri equipe ya muri Maroc Laja Casablanca ndimo ndasobanura icyongereza cyangwa kwishamba ati rero ati ibiganiro bimeze bite ati byagenze neza hagati y'impande zombi bemeranya ko agiye kujya ahembwa amafaranga angana na miliyoni 15 ku kwezi ariko akaba agiye guhabwa rokiritoma ya miliyoni 37 ati Youssef Loheb yavuze we ubwe ko yishimiye gusubira muri equipe ya Rayon Sport nubwo yavuyemo mu buryo budashimishije cyangwa se yavuyemo abantu batabishima cyangwa se batawumva uburyo yivuyemo ko yivuyemo abafana b'iyi equipe yo mwishimiye ariko we ubwi atishimiye imibereho murangira ngo murabyibuka neza ubwo bavuga ko equipe ya Rayon Sport itabafashe neza hamwe na mugenzi we amakuru haravuga ko ahubwo agiye kuzana mugenzi we mwita Junior Mohamed urasanzwe akiniriye equipe nawe ngo bakaza gufatanya ariko ntabwo byo turabitohoza neza umugani w'umurundi ntabwo aturamenya neza uko byaba bimeze kubijyanye na mugenzi ariko Youssef Temikirere yamaze kuyifata tayari aje i Kigali gusinyira equipe ya Rayon Sports makuru rero ari kwishimirwa muri Rayon urumva Youssef yaje ruvumbu yaje urumva ko rero ari ibyishimo bidasanzwe bya ruvumbu ngira ngo dukomeje kugenda tubibagezaho neza tubahereza buri kimwe birumvikana kugira ngo mukomeze kugenda mwumva uko bimeze muri rusange Youssef welcome to the Rayon Sports